abakunzi ba Hot 250 TV yacu yizewe by'umwihariko abakunzi b'igikoni, abakunzi b'imirire, abakunzi bo guteka. Tugiye kureberamwe uyu munsi uburyo bategura umuceri. Twize amoko menshi y'umuceri utandukanye, buryo umuceri ushobora kuwutegura ku buryo butandukanye kandi ukarushaho kuryoherwa. Niyo wawurya buri munsi ariko ugahuhinduranya, usanga uwo muceri ukomeza gukomeza ukakuryohera. Ikaze ronge nitwa Isabelle Dusengimana, aho uyu munsi tugiye gutegura umuceri ufite ibara ry'umuhondo. Ni umuceri uzwi ku izina rya curry rice, bitewe n'ikirungo turi buze gukoreshamo cya curry powder. Ikaze rero ndabereka ibyo dukenera kugira ngo wa muceri wacu tuwutegure urusheho kuryoha. Turaza gukenera umuceri. Umuceri uwo ari wo wose ukiri mubisi twamaze kuwutora neza. Turaza kandi gukenera ka karungo kitwa curry powder. Ni akarungo keza cyane mu bijyanye no guhindura ibara ry'ibiribwa ndetse n'impumuro. Yitwa curry powder, turaza kuyikenera. Turakenera kandi karoti zo kugira ngo wa muceri wacu burimo imboga. Murabizi ko kurya neza ari ukurya imboga, imbuto n'ibindi biribwa bidufasha kurwanya indwara. Hagomba rero kubonekamo imboga, harabonekamo kandi n'imiteja kugira ngo wa muceri wacu ube urimo imboga zihagije ndetse n'amabara ubone ko aba atandukanye. Turakenera kandi igitunguru cy'umutuku. Tuze gukenera tungurusumu. Murabizi ko tungurusumu ari ingirakamaro cyane ku buzima bwacu, haba mu kwivura ndetse no kurushaho kuryoherwa. Turakenera rero na tungurusumu. Yego, ibikoresho rero turabifite. Tugiye gutangira dukate ibi birungo kugira ngo umuceri wacu uze kurushaho kuryoha. Tugifatemo udufande duto duto two kujya mu muceri. Igitunguru kijya mu muceri ubundi keretse ari umwihariko w'umuceri urimo igitunguru, ariko mu gihe atari umwihariko ufata igitunguru gito gito. Gito gito rwose nk'uko mubona ndi kugikata. Ubona ko agatunguru ni gatoya. Igitunguru rero tumaze kugikata turashyira uruhande ku isahane. Hano bihita bikwereka rwose ko iri funguro riza kuba riryoshye bitewe n'ibirimo. Igitunguru tumaze kugikata turakata na za karoti. Ni umuceri kandi w'umwihariko cyane ku bantu bakoresheje ibirori. Curry rice rwose wayitegura abantu bagataha bavuga bati nanjye ndashaka kuzategura uriya muceri, bibaza ngo uriya muceri se wari uteguye gute. Rero niba ufite ibirori cyangwa se hari abashyitsi ufite, ujye utegura iyi curry rice rwose bazarushaho kuryoherwa. Karoti nazo uko turi kuzikata turakata duto duto nk'uko twakase kiriya gitunguru. Gerageza uburyo ukata karoti ntoya kugira ngo zitaza kuba nini cyane zikaba zagaragara nabi mu muceri. Ugenda ukata duto duto. Nazo tumaze kuzikata turashyira isahane tegure rwose amabara atandukanye. Ikizaho gukata ya miteja. Urabizi ko kurya neza ubundi ifunguro ryawe rwose ntibyagakwiriye kuburaho imboga. Imboga kandi urabizi ko iri mu itsinda ry'ibiribwa ridufasha kurwanya indwara. Kwirinda indwara rero ni cyo kintu cya mbere mu buzima bwacu, kuko zishobora kudutera ibibazo bitandukanye. Imboga rero ntizikabure ku mafunguro yawe, ntihakaburemo ibyubaka umubiri ndetse n'ibitera imbaraga ku mafunguro yawe ya buri munsi. Tumaze gukata imiteja murabona ukuntu nyikase, ntawapfa kumenya ngo utu ni uduki kuko tugiye kuyishyira mu muceri. Keretse ari umwihariko w'imiteja cyangwa se izi mboga z'imiteja ugiye guteka, ariko mu gihe ugiye gushyira mu muceri ugerageza gukata uduteja
duto duto. Turakurikizaho rero na tungurusumu zo kugira ngo zitaza kugaragara cyane cyangwa se hari abantu badakunda kumva bayihekenye mu biryo. Turazirapa dukoresheje rape ariko hari agasekuru kabugenewe ushobora gusekuramo izi tungurusumu ushobora kuzigakoresha cyangwa se ukaba wakoresha paswari cyangwa se blender ukazisya zikanoga ariko mba nkoresheje akarape kuko buri wese ndumva yashobora kukabona ntabwo gahenda rape wayikoresha kimwe nuko hari umuntu ushobora wenda kuyikunda kuyirya mu biryo kuri yari kuyihekenya yumva wazikata n'icyuma kugenda ukatakata duto cyangwa se ukajuka ukanaga mu isafuriya utetsemo utwo dutungurusumu nabyo biba byiza cyane. Aha birungo rero tuza kurunga muri uyu muceri turabifite urabona ko biri mu mabara atandukanye. Eka rero mbonero kubarangira ibijyanye n'amabara. Iyo tuvuza amabara atandukanye uhita wumva umukororombya. Uzara umukororombya mu kirere ukuntu ufite amabara atandukanye. Amabara yose rero burya mu mboga n'imbuto tugomba kuyabonamo mu mafunguro dufungura buri munsi. Kambarangire rero ikigo Rainbow Health Food ni ikigo kidufasha mu bijyanye n'imirire by'umwihariko gukoresha imirire y'umwimerere twivura kandi bikagenda neza cyane. Rainbow Health Food iragufasha kandi kuri wowe ufite ibibazo bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere haba ku mudamu cyangwa se umugabo bagufitiye imiti nka maharani ku badamu mu gihe cyo kuribwa mu mihango cyangwa se mu gihe ubona ukwezi kwaguhindagurika iyo ukoresheje uwo muti biragufasha cyane ukwezi kwawe kukajya kuri gahunda. Ikindi kandi bwa buribwe ntiwongere kubona ntuzagira ikibazo cy'ibibyimba byo mu nda cyane cyane ku bakobwa n'abadamu byibasira abo bantu b'igitsina gore. Ku bagabo noneho baraguha ibinyobwa bitandukanye bigufasha mu bijyanye n'ubuzima bwawe bw'imyororokere haba kugira ngo intangagabo zikore neza mu gutera akabariro n'ubundi buryo butandukanye. Si ibyo gusa kandi baragufasha mu bijyanye no kugira ngo ubwonko bwacu bukore neza cyane bitewe n'iyo miti itandukanye. Baragufasha mu bijyanye n'ibiribwa. Ndizera ko rero kwirinda indwara nicyo kintu cya mbere twirinda indwara kuko zugarije benshi cyane batandukanye. Umuceri wacu rero turawuronga mu mazi inshuro eshatu kugira ngo twizere ko ukeye neza hanyuma rero karibu mu gikoni mbereke uburyo bawutegura. Indwara zikomeje kwiyongera ziratwara ubuzima bwa benshi. Indwara z'umutima, kanseri, stroke, umubyibuho ukabije, diyabete n'izindi usanga ahanini zishingiye ku mirire ititabwaho neza. Tandukana n'izi ndwara ugana ikigo Rainbow Health Food. Turakugira inama ku mirire duhereye ku mboga n'imbuto ziri mu mabara atandukanye. Turaguha ubujyanama ku mirire ndetse n'inyunganiramirire z'umwimerere zagufasha mu gihe ufite uburwayi bwavuzwe. Turakwigisha kandi gutegura amafunguro ajyanye n'uko ungana, ibiribwa byongera intungamubiri ku bana ndetse n'ababyeyi batwite, uko wakoresha izi mboga ndetse n'imbuto zitandukanye. Turakwereka regime wakoresha mu gihe ushaka kongera cyangwa kugabanya ibiro. Tugufitiye kandi amafu y'ibikoma y'amoko atandukanye. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp. Dukorera i Kigali mu nyubako ya Muhima Investment Company izwi cyane nka MIC muri etaje ya kabiri. Rero fata isafuriya ugashyiramo amavuta yo gutekesha make ari butume uyu muceri wacu uryoha. Murabizi ko amavuta turayakeneye, umubiri wacu urayakeneye. Nta mpamvu yo kugira ngo utayakoresha keretse mu gihe wenda bayakubujije, ariko ubundi umubiri wacu ukeneye amavuta. Ni byiza rero kudakoresha amavuta menshi mu byo uteka, mu biribwa byose uteka, ariko amavuta ntaburemo. Amavuta rero iyo umaze kuyashyiramo ukurikizaho gushyiramo igitunguru, cya gitunguru gitukura. Ukagaragura ukabona ko igitunguru rwose cyafashe amavuta ndetse kikarenda gushya. Dushyiramo za karoti ndetse n'imiteja twongere tugaragure.
tungurusumu vange ahangaha ucyumva umuhumuro umuhumuro rwose w'izi mboga ukita ibirungo bya wa muceri ya kari pawuda muri ibi birungo tuvange wabona maze kwivanga na bya birongo dushyiremo n'umuceri ni rwose abaturanyi batangira kuvuga bati kwa runaka barakaranga bitewe n'uburyo umuhumuro uba umeze tangiye guhindura ibara imaze rero kugaragura gutya shyiramo umunyu mukeya turavanga ruhande uba watetse amazi ari bwishe uyu muceri yateka ku ruhande kugira ngo wa muceri wacu uze kubasha gushya neza by'ukurikizaho rero iyo umaze kugira gutya ya mazi ukurikizamo kuyashyira muri uyu muceri amazi ari buwuhishe angaha kukimara kuwushyiramo uravanga neza gutya ubungubu iyo bimeze gutya umaze kuwuvanga nta kongera gukozamo ikimamiyo kuko watuma ushirira utarashya rero turakurikizaho rero gupfundikira turagaruka tuje kureba uburyo wahiye garuka rero kureba uburyo umuceri wacu wahiyemo urabona ko umuceri wacu wahiye neza cyane yego wahiye neza rwose nibara twashakaga turabifite turakurikizaho rero kuwarura ubundi karibu ku meza twumva uko meze ifunguro rihe rero dukurikizaho kujya ku meza twumva uko bimeze karibu ku meza rero hano hari umuceri mwiza ushatse wavuga uti mbega meza meza bitewe neza cyane umuceri uragenda ugashya ukibara ubundi ukagira n'ibara ryiza cyane karibu rero wakomeza ukirira ntiwanavuga ni imboga cyangwa iki ahubwo rwose wakomeza ukirira ukaryoherwa ndagushimiye rero twabanye muri iyi videwo tureba uburyo bateka curry rice umuceri w'umwihariko urimo kiriya kirungo kandi ufite iri bara risa umuhondo uburyo utegurwa mwayibonye ni uburyo bworoshye kandi ukaryoherwa umuhumuro ni tayari reka tuzasubire rero mu isomo ry'ubutaha twiga uko bategura andi mafunguro atandukanye kandi kuri subscribe niba utarayikandaho wibuke gusharinga videwo za hano kugira ngo abandi nabo bitazajya bibacika bye bye